Umurwayi bigiye gukemuka. Ikibazo gikomeye cyane yambwiye ngo kirakemutse. Oya, Niyo mpamvu birakemutse. ushaka ko abandi nibataha wowe ntusigare. Amen. Umutima wese uzamurinda. Amina, amina. Yesu alindiswa. Through the tall pine trees. Sinama pasiteri ko yatinze ra, zaraza ryari? Mfite ubukene, umugongo, inzara, indwara, kubura amafaranga, kubura akazi, ntegereje. Sha, byihorere, ntabwo ubizi. Reka. Ubu ngubu si ungenda ahangaha nsese naje kugira ngo pasiteri ansengere ukuntu ungana. Reba nawe, umukobwa ungana gutya utabona umugabo. Natwe ubu ngubu abantu birirwa batwirukankaho ngo twabuze abagabo, ngo twashaje mu rugo, twashaje mu rugo. Bwumva atari ikibazo gikomeye gutegereza pasiteri, kuko nanjye aza akansengera rwose. Byakomera se ubwo byageze ahandi? Sha, buri wese ari ibibye. Noneho nari mfite umusheri ngo namuteye inda, ribu yibwe nyirukaho, ubu ni ukwihisha, bansohora mu nzu mu ikode. Pasiteri nagira bangukire ubwo. Sha, ihangane pe. Pasiteri arabyiza cyane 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 rwose. Sha, pasiteri nawe sinzi ujyamo mu rusengero pe, kugira ngo bamuboheyemo ubu ibibazo bikomeye. Mwaramutse, mukozi w'Imana. Ko mwarimba? Twari twasigaye mu ndirimbo, nibwo twari turimo, umukozi w'Imana. Yego, umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana, Yesu nashimye. Ashimwe cyane. Rwose. Mu isi no mu ijuru ashimwe. Rwose rwose, ibibazo mani, ibibazo. Ese pasiteri ntabwo None kandi urimo urashaka iki? Ariko mfite ikibazo mana cyaranze, mfite ikibazo, umva. Tugenda gute se, Basigaye mukozi banga ko w'Imana? njya no ku ishuri. Kubera iki se? Kubera ngo ntabwo nkora imirimo kandi ndagerageza. Ubwo nawe ndakuzi, urubyiruko rw'iki gihe, ubwo nta n'ikintu ukora, ubeshyira ababyeyi. Ibibazo byawe. Naje gusenga, naje gusenga. Reka wowe, ngo ubwo nawe uje gusenga ikirayi cy'umudugudu, ubwo si ubwo urumva ko pasiteri yagusengera ibyaha byanjye ni nk'iby'ingurube. Ubwo uzi ibibazo mfite? Ngambwira twumve. Ni nk'iby'indi itukura. Yesu, nawe se uri waje na n'uyu nguyu se? Yesu ashimwe. Shimwe cyane. Yesu ashimwe, abakozi b'Imana. Umeze neza se? Cyane. Ntabwo araza se? Ntabwo yari yaza, Isaha se? sinzi. Isaha yageze kataraza. Sinzi. Na pasiteri aba yagoswe, sinzi ibintu aba arimo. Ariko rero nawe ubwo twe n'iki se mu rusengero rw'Imana? Each morning brings a brand new gift Yesu ashimwe. under the open sky. I feel my Ese mama, ko nabonaga uri kwahira hariya hirya n'akayuya, byenze bite? Cyangwa wumvishe ko hari umupasiteri ukomeye nawe tuza gusenga? Nanjye mbonye mwicaye muri abakozi b'Imana, nanjye reka niteranye namwe kugira ngo munsengere, nanjye ibibazo byambanye birebire. Okay, nta kibazo, tuzabisengera na pasiteri nazi ubwo ngubwo arashyira hafi. Rero bakozi b'Imana, mureke umukecuru naze yifatanyije natwe gushima Imana, dutegereje na pasiteri kashika. Nawe uriya mu nzu y'Imana nta muntu ushobora kuba yakwirukana umukozi w'Imana. Nta kibazo rwose, turamwakiriye. Kaze mukecuru. Umukozi Kaze. w'Imana mukecuru. Nanjye ubu biranejeje kuba nicaye hagati y'abandi, nanjye n'ubu agatuma kagera. Ariko si ubu, bakozi b'Imana, ubu pasiteri ntiyadukerereje koko? Pasiteri we yadukerereje, ariko nta kundi, tugomba kumutegereza kuko nitwe tuzi icyaratunguwaho n'umugisha waduhereza, ibibazo byacu bikagabanuka. Nta kundi, ni ukumutegereza kuko nyine ibyo dushaka nibyo dushaka nyine turabibona. Iyi nta kundi. Urabona pasiteri naje, ewe data we. Ubu rero mwanatera. Pasiteri yaje rwose, ndabona aje. Amashimwe n'ayawe ibihe bidashira, oh Yesu, amashimwe n'ayawe, amashimwe n'ayawe, amashimwe n'ayawe ibihe bidashira, oh Yesu, amashimwe n'ayawe ibihe bidashira, oh Yesu. Rero hari abantu bafite ibibazo bitandukanye, n'ayawe dusengere rwose. ibihe bidashira, oh Yesu. Nk'uko byari bimeze. Ariko mwana, abana abakozi b'Imana dufite ibibazo ni ukudusengera, niyo mpamvu twaje twicara aha ngaha tugutegereje. Abana buriya mu rusengero hari gahunda twarimo ari nyinshi, ariko nta kundi byari kugenda, kandi namwe mwakoze, Imana ibaha umugisha kwihangana. Gusa mwakoze kwihangana, Imana ibaha umugisha. Ubundi umukozi w'Imana arangwa no kwihangana, ari nacyo kibwiriza umwuka yampaye kugira ngo abe aricyo tuganira, kuko narangije kubona ko mufite ibibazo, umwuka yabinyeretse, ari nayo mpamvu yampaye iri jambo kugira ngo turiganireho, mukomeze mwihangane muri ibyo bibazo byanyu. Yego pasiteri. Amashyi abakozi b'Imana. Imana yampaye ijambo rivuga ngo, riri muri Yakobo igice cya mbere, umurongo wa 12 kugeza kuri 13. Ni ijambo rivuga ngo: "Hahirwa uwihangana ibimugerageza, namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda." Numva ko umwuka yanyeretse ibibazo byanyu, niyo mpamvu yampaye iri jambo kugira ngo turiganireho. Amen. Ibibazo mufite Imana irabizi, ibibazo mufite umwuka yabibonye. Imana iravuga ngo: "Hahirwa uwihangana imugerageza." Namwe ibibazo byanyu mubyihanganire, bizakemuka, bizakemuka. Ari umukozi w'umuhanga. Muribuka neza ukuntu Morodekayi byagenze yicaye ku irembo ry'ibwami, ari umunyabibazo, imvura ikagwa ikamunyagira kuko yari umurinzi, ntiyajyaga ahava, izuba rikamwica kuko yari umurinzi, ntiyajyaga ahava. Ariko rimwe umwami aza kureba mu gitabo asanga yagize neza, nuko aravuga ati: "Mumuzane." Bamaze kumugeza ibwami, muzi ibyabayeho: bafashe imyenda y'umwami barayimwambika, bafata n'indogobe yagendagaho barayimuha, maze ngo bamutembereze umurwa. Bigiye gukemuka. Ikibazo gikomeye cyane yambwiye ngo kirakemutse, niyo mpamvu ushaka ko abandi nibataha wowe ntusigare. Amen. Wowe uri busigare. Ikibazo cyawe Imana yakinyeretse, ibibazo byanyu birakemuka. Imana ni umukozi w'umuhanga, Imana ni umukozi w'umuhanga, haleluya! Umwuka arambwiye ngo ibibazo byanyu birakemuka. Imana yaravuze ngo nuyihanga amaso nayo izaguhanga yacu, uyishikamishaho umutima nayo izakurinda, haleluya! Mushikame ku Mana yanyu, ibyo bibazo byibatera ubwoba, ibyo bibazo byibahungabanya, umwuka arabarinze. Imana ishimwe cyane, haleluya! Nagira ngo dusenge Imana, nagira ngo dusenge Imana, tugusengere mu izina rya Yesu. Turagusengera, turagusengera, haleluya, amina, haleluya, haleluya, amina, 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 amina. Ibibazo bya Imana irabikemura, humura, humura, irabikemura, humura, irabikemura, humura, irabikemura, amina, amina. Baba wa mbinguni tena wa rehema, uretse gusenga Imana, uretse gusenga Imana, dusenga Imana, ariko wereke icyifuzo cyawe, wereke ikibazo cyakunaniye, uyereke intambara urimo kurwana nazo, amina. Imana ni umukozi w'umuhanga, ijya ikurwanira intambara, ari izo uzi n'izo utazi, izo zose Imana irazikuneshereza mu izina rya Yesu. Imana, haleluya! N'abakozi b'abahanga cyane. Reka dusenge Imana, reka dusenge Imana, reka duhakure mu mushiki wacu uyu nguyu. Yo Data wa twese uri mu ijuru dukunda, amina, Yesu ushima cyane, tukweretse mushiki wacu ufite ibibazo bingana gutya, kandi wavuze ko uzagushikamishaho umutima wese, uzamurinda, amina, amina, Yesu, amina, Yesu, oh haleluya! Ndagushimiye Data gukemura ibibazo bye, ndagushimiye Uwera, ndagushimiye kukugira neza, ndagushimiye kuko uri umukozi w'umuhanga, ndagushimiye kukugira neza. Umwuka Wera amanuke akemura ibibazo nk'uko wabivuze Mana, amina, haleluya, haleluya! Urakoze Mana, urakoze kubikemuye byose, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, haleluya, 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 amen. Ubu koko igihe nasomye nzamenya icyongereza cyane. Yiga. Si umuntu uri gukora ndera. Karibu, karibu. Salamu. Wowe se? Icara, icara nyuma. Hanyuma se amakuru? Meza. Wowe se ndabona urimo urasoma. Cyane nyine, nk'uko ubizi, ubu ngubu kubaho nta rurimi na rumwe uzi. Ikibazo ese ntabwo urimo uzi Ikinyarwanda, ntacyo uzi. Ese ubu wakubaza ko uzi Ikinyarwanda wakibabwira? Yego nyine, ntawe wisebye, ariko ndagerageza, ariko ntabwo nyumva neza, ariko ndagerageza. Iyo ugerageza rero ntabyo ubuze, sibyo? Ntabyo ubuze, ahubwo icyiza nawe uzajya ufata akanya wihugure. Nihugure. Hanyuma se sha, abakobwa ba pasiteri bimeze bite? Abakobwa se ubundi ariko ni beza man, nta kibazo cyabo kabisa. Beza, ariko se buriya ntabwo bari mu gakiza ku buryo umuntu atabona aho abaherera? Agakiza, ariko se bose bafite imibiri isa n'abandi? Bafite imibiri, ariko umenya ko bari abantu bacengewe n'ijambo ry'Imana. Ase papa, wowe ubona ameze ate? Urebye ubona yihisha mu Mana, ariko siko tubyizere n'abakobwa niko bari ku buryo twabagusha. Wowe ntucike intege gusa, tuzaba ku buryo tuzabagusha neza fresh. Tukabagwisha mu gikorwa original. Neza, kubagusha si kubagusha, ariko twabishoboye babishyizemo ubushake, kuko ntabwo bagoranye, nabo ni abantu kandi natwe turi abantu. Yego nibyo, ariko siko ariko nabonye nasa n'abanyabwenge. Ese reba se ngo ni pasiteri mama, nibyo nawe. Nk'agakobwa ko kwa Karori si we wakagwishije ra? Numvise ngo ngo arimo aragasengera. Rero njyewe abana bafite ukuntu bameze, nkareba uburyo ki nzabinjizamo nyine kuba twabana tudasezeranye, tudakoze ubu, kandi urabizi igihe nta na gahunda mba mfite nyine, bizaba ari ubwiriraho umuntu akigendera, subize ingeso tuba twibereye. Ese ubundi washaka umugore we kugira, ahubwo wowe nizera nzakora ukuntu tuzabigenza icyo tubatamo fresh, niyo nzakora. Ku buryo neza neza usanga bari mu gitanda. Ahubwo se bizamara n'amasaha 2? Reka nze nkwereke, azashake ibiyobyabwenge tukabahereza mugafanta, buriya kubera bakunda ibintu by'amafanta. Buriya nibyo, agatekerezo kawe, ariko ugafata nka fanta imwe, urumva, ubwo nanjye ubwo nyine wanshakira iyindi, kuko ntabwo wagira wenyine twarafatanyije, ntabwo wagira wenyine twarafatanyije. Wanshakira iyindi tukaba ebyiri, tugashaka noneho akayoga tukavangamo, ubwo tuba Ariko ibyo twabasore. byose bizasaba kubanza umuntu yaba abesha urukundo. Kubabeshya? Kuko urareba biriya byose twara Ibyo biroroshye, ibyo biroroshye. Biriya byose turabifuza, kandi twebwe urabizi gahunda yacu ntabwo urayizi, ni ukujya umuntu yigendera, sibyo? None rero twigire nk'abantu bakunda amazi. Ubwo inama nakubwira, tujye gusengera, noneho tujye korari bazimbamo, mu kanya tuzaba twabasoje buriya. Uranyemeje man. Kaba ariko. Buriya ako kantu nakumvise mba reka twebwe biriya byose twigira abakristo, ajya tuzi gusoma. Ndabizi, fata bibiliya rwose. Imbere tuzahajya tubyine, tugire ute. Za zaburi ziriya, ibyo. Abantu nka bariya ni aho ngaho umuntu abategeye. Ikindi ko umuntu bya bitabi Ibyo ni ukuba tuzajya tubinywa turi hirya. Ugita umuntu itegeko yiteye Colgate, washaka ugashyira na parufe mu kanwa. Ese ubundi banyu bazi kunywa ibitabi? Baroga ntabyo bazi. Inzoga se? Babimenye banyica. Papa araharira, ariko ntacyo. Ikintu tugiye kuzakora rero, hagati yanjye nawe ntibizahava. Se erega nanjye ndi umuntu kandi. Urabizi iyo umaze gusinda sinzi ukuntu uhita uba. Ubu ntabwo ibyo ngibyo mbibika mu mutima mo hasi hasi nyine. Uzasinda n'ibyawe ibyo ntibizaza. Kandi ikindi, tugiye kugenda tubikore plan kuri plan, niduhura nabo umunsi wo kubatereka tuzakunda akantu k'akabibiriya mu ntoki. Fresh neza rwose. Neza, nimba wambara ipataro, bino bipataro byo kurenza bikuremo. Ameze neza, nanatebeje. Aho unatebeje, ubundi tugende bagurisha n'ako kanya. Ubundi tumara kugira ibyo twikorera tuzababwira tuti muzasengera aho tuzasengera, nimutasengera birabareba. Yewe, bareba n'ubundi. Amana ahubwo nari ndi muri turiya tuboro, ni impamvu nari ndi gusoma, ni kugira ngo uzajye kwikorera kazanga ka The river whispers melodies. Hari igihe bashobora guhereza mu Cyongereza. Each morning brings a brand new gift under the open sky. I feel my spirit. Ntacyo wagiye gusoma cyane bo. Pick white flowers, dance in the rain, Cyumba hariya. Sing with the breeze. Ntacyo muzimaniye kuko urabizi muzaza, ariko subizi ko mu kabari kwawe. The sun sets for the final Komeza time. Umuniga wanjye. Live every breath like Itabukira ari nawe n'ushaka azi izuba uyifite ntabwo uyiri. Ibyongereza byo bimare, urumva ngo usoma Ikinyarwanda nabyo bimare. The mountains tell stories carved in stone. Kumera nk'umuntu w'umuririmbyi nzajya mubwira. Stars remind me I'm never alone. Barefoot walks on sacred ground. In nature's arms, peace is found. And when that final day draws near, I'll leave this world without a tear. And I have flown under the open sky, my soul has grown. The wind hums through the tall pine trees. The river whispers melodies. Ntari Imana cyangwa ntari. Each morning brings a brand new gift under the open sky. I feel my spirit lift. Umunsi tubabona bavuye gusenga, ese bikwiye ko twari twibereye mu buyobozi? Ariko ntacyo muri Satani n'Imana baratura gusa nta beza uwo ari we wese yabonye. When the final day draws near, Ikintu kimwe ngiye gukora ni ukubahiriza ibyo mvuganye. I leave this world. Valence uriya. Mbese wowe nta kundi nenda bigenda, nawe urabizi. Kuki Urubyiruko nje ntarangara? Kuki ntarangara? Ariko we nta na nyasha ugira ubu. Icyo nicyo kibazo, nyashi nizo zitwita se? Mpura n'umuhungu akandeba akandabikira, kandi nanjye urabizi nikundira abahungu, nta kundi nabigira. Ngo ufite amanyashi? Ibyo se bizakumara iki? Dore uratwite, ndareba ko Valence ari buyemere. Arayemera. Ubu se wakanga umukobwa umeze nkanjye ninde? Ah, Koko? Icyo gisura cyawe ngira ngo ni Aranyemera. Impyisi yarakaye. Icyo gisura wagira ngo ni impyisi yarakaye, arakwemera. Kuko wikomeza. Ngaho turahageze, dore reka tugende. Twagiye ubwo, reka ngere nihure na Valence wanjye. Ndareba ko icyo kigenda. Ngwino tugende, ndakwiyamye. Ureke ugabanye Ubundi amagambo. Abantu nkamwe ubugambo bwarenze. Wazaye hariya bagomba. Wese ashobora kuba hari. Ngaho va imbere, ubundi ngakora irya sini ko baba bameze. Nawe wigeze hano kugira hano? Uyu nguyu ni umugabo wanjye, ariko nawe reba ukuntu bafite umugabo, ni umugabo wanjye. Bawitonze, bawitonze. Si n'umugabo wawe, si n'umugabo wawe. Wowe ibintu ushaka kongeraho byongera, ariko si n'umugabo wawe. Ngombwa iki? Nese. Amagambo ari kuvuga ari kurya mu bwonko, ari kurya mu bwonko. Ndamwita kuvuga ngo sinagutinda jewe nasize ingufuri, nasize ingufuri koko. Byanditse. Warampaye none uramuha n'undi uzamuha, imyaka izabijana. Twasanze ndi Ibyo by'ubusugi ntabwo nabirebye, ntabwo uzi kubireba. Ntabwo wamutenda, ntabwo ujya yimuteye karubara, n'undi yayibutera, n'undi yayibutera. Nubwo ari kunyaka, ntabwo ndi kuba umwana wanjye. Oya, ntabwo yakwirukanka. Uri kuvuga ngo umwana wawe, oya rwose udatuma njyewe nk'umuganga uragira. Oya, ndacyari umusore, ndacyari umusore, ndacyari umusore. Ubanza ndaguteye inda n'abandi barahari benshi b'abasore benshi, nawe wayimutera, nawe nubwo mukuru wayimutera, wayimutera nubwo mukuru. Nari narabikubwiye, umuhungu ni indyarya. Valence ntabwo yakwemera. No, asigaye agenda yitwaye. Bakoze icyo kigo, ndekura, udakomeza, udakomeza ngo ndi umugabo wawe. Ndekura, ndekura, oya, ndekura. Ariko abahungu ubundi mwiki wabonye ninde ko kwitwaraho Oya, neza? Oya, oya. Ibyo ngibyo rero ngo ntiyashyigikira musaza wanjye, urasobanura musaza. Ubonye ijambo ryo kuvuga, bro? Ubonye ijambo ryo Sister, kamubwire. Wari waba. Kanyicire noneho ubundi. Man, bro, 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 babari, bro, babari. Ubundi uba muzima. Fata ingegera nk'iriya, abakobwa muri ibigoryi bingana gute? Fata igicucu nka cya kitagira nawe kiba, ngo ntibashira niba gutenda. Niwe. None genda urayijyana he? Nzajyana mu rugo nyibyare, ariko nawe ibi navuze. Uzayijyana he? Nzavugira mu kagari. Ako ubundi abakobwa muba bazima cyangwa mwarasaze? Ariko sha, ihorere ubwo ngubwo. Wagize umugisha uvuka uri umuhungu. Iyo ndene njya gute? Iyo nda njya gute? Wayintera nawe ariko. Wayigutera nagira ute? Wayintera. Ubundi uba uri uba muzima, ngiye musaza nagutera? Ndi muzima. Ngiye nagutera? Wayintera. Ngiye nawe? Cyane. Njye nari abakobwa b'iki nta iyo nda ufite aho uraza kuyijyana ntacyo. Kagucishe se ubundi gukoze iki? Kagucishe uzongere utareba, umufate. Agiye utareba. Wese ntabwo warebaga. Aha. Nzahita nzaba nzangumure, nzayibyarira mu rugo. Ubundi icyo nzaba nzangumure, papa na mama barahari. Ziba ngo n'ababyeyi wanyinja banjye. Ziba. Ahe, nawe ziba aho ngaho. Ko numva. Wicingaho nawe ikibazo ufite ntabwo wabonye. I have lived and I have flown under the open sky. My soul has grown. Babwiye ngo nangagiye nawe urabizi. Ahubwo se ahantu twari twase? The river whispers melody. Natwakiriye neza. Ahubwo se wari nahuriyeyo n'agasore none. Each morning brings a brand new gift. Under the open sky, I feel my spirit rest. Noneho utangiye kugira none se tuvuge ko abana ba pasiteri atari bo bakunda? Mwumva ikizaba nzanywa umuti. Ngiye kujya nisomera ijambo ry'Imana niryamye, ntabwo ngiye no kwitegura izindi ngingo ejo. Abana akabagira n'ubundi, ariko sinakora.